Hello my people, this is TJP. Nongeye kubaha ikaze kuri TJP Empire. Muri iyi video noneho tugiye kurebera hamwe indirimbo zigize kubica bigacika mu mwaka wa 2021. No kugenda mbibutsa izi ndirimbo zigiye zitandukanye ndetse n'abahanzi bagiye baziririmba. Indirimbo ya mbere mu mwaka wa 2021 yigize kubica bigacika, indirimbo yitwa Ikinyafu ya Bruce Melody ndetse na Ken Soul. Ku mwanya wa mbere harabanza Ikinyafu ko iyi ni imwe mu ndirimbo zarebwe cyane ku rubuga rwa YouTube ndetse n'ahandi hantu hose. Indirimbo ya kabiri yitwa Carolina ya Meddy. Indirimbo yarabiciye biracika ko yarebwe n'abantu benshi cyane kuri YouTube ndetse wasangaga n'aba DJ benshi mu Rwanda ndetse no hanze bari gukoresha iyi ndirimbo mu bitaramo ndetse n'ahandi. Bimwe mu bintu bituma indirimbo yagiye ku mwanya wa kabiri uko ari imwe mu ndirimbo yamaze igihe yamamazwa, dore ko yamaze hafi amezi arenga 2 yamamazwa itarasohoka. Ikindi ni uko ari indirimbo yarebwe cyane mu gihe gito kuri YouTube, aho yujuje views zirenga miliyoni mu gihe kingana n'ukwezi kumwe. Iyi ndirimbo ya gatatu yitwa This Is Love by Nema ndetse na The Ben. Impamvu yatumye indirimbo iza ku mwanya wa gatatu ni uko ari imwe zirimo The Ben yakunze cyane hano mu Rwanda nk'uko twagiye tubyibonera ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, by'umwihariko ubu buryo yarebwaga cyane byihuse kuri YouTube. Indirimbo yakoranye na Rema ni imwe mu ndirimbo zakunzwe cyane kuri Inyarwanda Music ndetse n'izindi platform. Yaje muri top 10 zose zakozwe muri uku kwezi kwa mbere, ariko muri radio ndetse no ku mateleviziyo ari n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Umunamba mu mwaka wa 2022 nibwo indirimbo ikunzwe cyane. Indirimbo ni ya Mico The Best. Umunamba ni indirimbo imaze ukwezi kurenga mu kwezi kurenga yamaze igiye hanze, yari imaze kurebwa n'abantu benshi cyane. Indirimbo ya gatanu yitwa Bo ya Davis D. Indirimbo mu mwaka wa 2021 yari ikunzwe cyane. Indirimbo ya gatandatu yitwa Nightmare. Iyi ni indirimbo imwe mu ndirimbo zazamuye Juno kizigenza. Iyi ndirimbo yakozwe mu mwaka wa 2021. Indirimbo ya karindwi yitwa Seka ni indirimbo ya New Boss, umwe mu bahanzi bakora umuziki ufite umwihariko wawo. Umwe mu bahanzi bakora umuziki kandi bafite ubumuga bwo kutabona, uzwi cyane mu Rwanda nka New Boss. Indirimbo ye nshya yise Seka niyo yaje ku mwanya wa 7 kubera uburyo yakunzwe n'abatari bake kandi mu gihe gito. Iyi ndirimbo ni ya New Boss ko nayo yigize kubicaho biracika mu mwaka wa 2021 ko wasangaga abantu benshi bari kugenda baririmba iyi ndirimbo yitwa Seka. Indi ndirimbo ubwo tugeze ku ndirimbo ya 8 yitwa Beautiful ya Sakbi ndetse na Meddy. Beautiful ni indirimbo y'umwe mu bahanzi b'ibyamamare mu gihugu cy'u Burundi, Sakbi afatanyije na Meddy, umwe mu nkingi za mwamba mu muziki nyarwanda. Dukurikije rero uburyo iyi ndirimbo yakunzwe ku mbuga zose nkoranyambaga, uko yarebwe n'abatari bake kuri YouTube, by'umwihariko dushingiye ku buryo yakunzwe kuri Inyarwanda Music, twahisemo bishyira mu ndirimbo zabiciye bigacika mu mwaka wa 2021. Indi ndirimbo yitwa Snack ni indirimbo ya 9, indirimbo ya Andi Woman. Indirimbo mu mwaka wa 2021 yabiciyeho biracika.
ku mwanya wa 9 tubona ko ukwiranye n'indirimbo yitwa Snack bitewe n'ukuntu abantu bagiye bayivugaho cyane. Indirimbo ya 10 ni Aba People ya Kevin Mbanda. Kevin Mbanda ni umwe mu bahanzi bagize The Mane, akaba ari nawe muhanzi w'umuhungu uri muri Rebo, akaba afite indirimbo ye yise Aba People. Iyi ndirimbo nayo yaraciye biracika mu mwaka wa 2021. Bibutsa yuko izi ndirimbo mberetse ari indirimbo zagiye zimenyekana cyane, zarebye cyane ari kuri YouTube, izo bagiye bumva cyane kuri Audio Mac. Niyo mpamvu tubahaye izi ndirimbo, twari turi kugira ngo tubibutse indirimbo zagiye zibica bigacika. Mu yindi video ndaza kugaruka mbereka noneho mu mwaka wa 2022 ku indirimbo zamenyekanye cyane, tugiye no mu mwaka wa 2023 ndagenda mbibutsa indirimbo zose kugira ngo izi ndirimbo abantu benshi ntabwo mwari kizibuka, ariko cyeka noneho mumaze kuzibuka. Noneho mukore subscribe kuri TJP Empire kugira ngo mugende mubona ibindi biganiro bigiye bitandukanye byo mu Rwanda ndetse no hanze. Ciao ciao.